Turashima Imana ku bwa Alexis. Sinzi wenda niba ari umwanya wo kuvuga byinshi, ariko munyihanganire mu kanya gato. Ndakwihanganira pe. Kubera ko murakoze. Alex yabaye inspiration ku bantu benshi cyane b'abahanzi. Njyewe by'umwihariko narabimubwiye, twaraganiriye, kuba njyewe kwicara nawe ngasangira nawe tukaganira, numva ari ikintu kidasanzwe Imana yankoreye, kubera ko Guha amashyi. Njyewe na Mbonyi Alex, guha amashyi. Kubera ko njya nibuka muri 2005 album ye yari y'umuyobozi isohoka, ntabwo uzi ukuntu yumvise neza. Nagize umunezero, nkajya nyumva ku ishuri nkamwigana. Mbese yabaye yakije umuriro munini muri jyewe, ku buryo kuba nanjye ndirimbira Imana uyu munsi abifitemo uruhare runini cyane. Rero warakoze, genda gukunda kandi arabikunda kenshi, urabizi, n'iwacu barabizi. Rero ku bw'ino album, ibiciro byahindutse. Byahindutse kare mu isoko ry'ivunjisha imari n'imigabane, byahindutse. Nanjye numva nzayigura 501. Ndayifite album, njyewe barayimpaye, baze kuyihereza undi, ariko ino album nzayigura 2 miliyoni.